Na wanguidura muru kubo Ukore kuri Yesu na kauzura chira Karuri vikuziga Urewe mumaso, urewe kudachira Wigira gushidikanya Ungiru ti Yesu na shaka buchira Erega ni wowe ya Aja shaka no mwizeru rachira Yesu na shini mwene data Murugandu kwa kwizera Hari ikintu njya mbona kandi gishobora kuba ari cyo. Ubona abantu babyigana mu madini, mu mirimo y'Imana, ariko wari ugasanga bashobora kuba batagera kuri Yesu. Bataramugeraho pe. Umuntu ashobora kubyigana mu bintu byose akagera ku bindi bintu byose bijyanye n'idini, n'imyanya n'ibiki, akatagera kuri Yesu. Wari uzi kugeze kuri Yesu, ubimenya na bakabimenya. Ikibazo cyabaye, ubona kino gihe dufite. Nuko abantu ntibigeze bagera kuri Kristo. Na Bibiliya irabivuga, iravuga ngo abantu bashimisha iminwa imitima yabikamba kuri. Dushobora gushimisha Imana iminwa pe. Tukarema uburyarya bwo mwiyoboka mana, tukaririmba, tugasenga, tukigisha, ariko Imana ireba umutima w'ubivuga ikamubura. Iyo urebye usanga abantu benshi bashaka kwereka abandi uko bazi Imana kurutaho, bitewe n'amadini babamo, n'ibyo bakora, n'imyanya bafite, n'ibindi bintu by'impano. Ariko ikintu cyantangaje bigeze kuri Yesu arabimenya kana urabimenya nasomye ijambo ry'Imana ryantangaje ubutumwa bwiza ukayanditse mu bice 8:45 nsanga inkuru y'umudamu ngo wari ufite ikibazo cy'indwara y'imara imyaka myinshi warangije aravuga ati ngiye gushaka Yesu agiye gushaka Yesu ngo asanga Yesu ari mu giterane kinini ari kuvuga ubutumwa kandi afitanye gahunda n'abandi bantu yaragiye gukiza umwana w'uwitwa Yayiro umwana w'umutware babivuganye babyemeye umugore ahageze rero yarazwi neza akarwaye indwara ikomeye utapfa no kuvuga mu izina ryayo kubera ukuntu bafataga abagore mu gihe cye ariko ngaragambira aravuga ati ngiyewe ngiye gushaka Yesu kandi ndamubona agiye gushaka Yesu asanga Yesu ari mu ikoraniro rinini iteraniro rinini ku buryo kumugiraho bigoye ariko umugore aravuga ati ndamugeraho nihe yanavuganye na Yesu ngamubwire ngo Yesu ngo ndaje ngo we amusabe rendezvous nk'abandi appointment nk'abandi abandi barimo Yayiro yari yamubwiye ngo uze gukiza umwana wanjye ni kuyu mugore we yaravuze ngo ndanyura mu bantu mbyigane mugereho cyantangaje rero cyo mudamu ngo nuko yagiye ngo yari yibwiye mu mutima waravuga ati ubundi Yesu konzi ko ubwe hari imbaraga zimurimo ari umwana w'Imana zirambaraga n'iziri no ku myenda yambaye ubage nankora ku myenda ye ko nakira indwara yanjye abaganga bari baramuriye amafaranga barayamaze ariko yiyemeza gushaka Yesu kandi amugeraho kangusaba inshuti umusaraba tukagendane na Yesu utamwumva na watakumva tukazakubisha ngo Yesu muri kumwe ngo nuko abanyedini bagushutse ngo Yesu ngo arahari Yesu usho kumwumva mu rusaku rwawe mu nduru mu kaga n'ubwo abantu bavuze induru ibiba Yesu araboneka ushatse abantu urayibona bishakanye umutima wose urayibona ukarenga ibyo abantu bakubwira niba utumva Yesu ntuzikirize ngo namwumvise utamwumvise niba udakijijwe ntukijijwe bazakubeshya ngo urakijijwe kandi nawe uzi ko udakijijwe ntibazakubwira ngo nta kibazo ufite kandi ugifite uyu mugore yaravuze ati rero nge mfite ikibazo ngo yaragiye arabyigana amaze kubyigana ngo aragenda arabyigana aca muri rya teraniro nk'umuntu ufite ikibazo nyine nawe ujye ubyigana uce mu bantu urenga ibyakubayeho urenga amateka urenga bagukomerekeje urenga bakugushije urenga ibivugwa urenga ibyo muri media mu butangazamakuru uce mu kavuyo no mu rusaku Yesu araboneka umusange nyine uce muri byose uvuga byakubayeho ntumufatanye Yesu n'ibibazo wanyuzemo ngo wumve ngo akameze gutyo Yesu aracyakora no mu rusaku rurimo kuvugwa induru ivuga bitameze neza ukoze kuri Yesu uramubona kandi umukoze harabimenya nawe ukamubimenya ngo umugore agenda akora kuri Yesu ngo akimukora yakoze kuri Yesu imbaraga ziri muri Yesu ziragenda zigera kuri uwo mudamu yapfuye gukora ku mwenda we gusa aba nk'ukoze ku mashanyarazi urakora ku mashanyarazi yakoze kuri Yesu amera gukora ku mashanyarazi ngo izo mbaraga ziragenda zifata ya ndwara yari arwaye yitikira kandi kitangaza yari mu iteraniro nabwo arwaye yari yicaye mu iteraniro nabwo arwaye yagiye ibyiganaga arwaye ariko gakoze kuri Yesu yumva ngo imbaraga zivuye muri Yesu ziraje zimukiza indwara arwaye izo ni imbaraga bokoki Yesu afite imbaraga n'ukuri nyemerera muri kintu kiganiro wizere uzamure kwezera kwa marire mu rushingi ubere nk'uyu mubyeyi ntabwo yari yavuganye na Yesu ngo ndaza kuza ariko yari afite kwizera kuvuga ngo ndamukoraho
ngo yakoze kuri Yesu rero ngimbaraga zo muri Yesu zimubamo ziraza zo mbaraga zirakugendekera zikora ku kibazo afite guze kwikoze kuri Yesu abyumva nawe ukabyumva ntago wagera kuri Yesu ngo habure ikintu kikuvaho ibintu bikuriho bikurya bikubaho iyo ugeze kuri Yesu biratinya ari imbaraga ziza zikabitesha agaciro hanyuma ukakira ubuzima bushya reka twumve indirimbo kandi dukomeze hari umugore wari umaze imyaka 12 ava yarababaye nta muganga n'umwe atari yaragezeho ibyo yakoze byose byari byaramubereye ipfabusa ariko umunsi umwe akoze kuri Yesu yizeye arakira iyo ukoze kuri Yesu rero ufite umusaraba niwe wa mbere ubyivugira ubundi kwebwa tugenda turirimba twakoze kuri Yesu ngo nageze ku mwami Yesu ngo ndarakijijwe ariko iyo ugeze kuri Yesu arabikuvugira muri iryo teraniro iyo usomye kuri wa murongo nababwiye 18 muri Luka 4:5 waranditse ngo Yesu arababaza ngo ninde unkozeho bose bamaze guhakana bose barahakanye abo bose bahakanye harimo n'umuyobozi witwa Petero ntabwo buryo umuyobozi w'idini yamenye ko kwageze kuri Yesu guca kuri Yesu ntibisabwa guca kuri Petero bose umbabarire niba ufite umuyobozi w'itorero ryawe umwubahe aho guca kugira kuri Yesu ntibisaba kumunyuraho ashobora kutamenya ashobora kurenga n'urwego yagezeho ashobora kurenga Petero ari umuyobozi w'intumwa ntiyigeze amenya ibiri kuba ibintu Yesu ashobora gukorera ibintu birenze iby'abantu bashobora gutekereza nyemerera wizere rwose ntagire umuntu uzaguhagarara imbere ngakubuze kugera kuri Yesu yitwaje cyari cyo ngo Petero ngo bamaze guhakana Petero afata ijambo yari umugabo uzi kuvuga ngaravuga ngo Petero na bagenzi be baravuga bati erega databuja abantu bakugose kandi barakubyiga nawe ukabaza ngo ninde unkoze koko nibyo pe abantu bagose Yesu abantu bashinga amadini bagira amazina baramugota baramuririmba abantu baramwigisha ariko Yesu ubwo akavuga ati hari umuntu unkozeho ndakwinginga ngo ubwo ngiye gusengera uve mu rusako uve mu nduru uve mu kubyigana ukore kuri Yesu abagoze Yesu barahari abamuvuga abamuririmba abamuhahisha abatunze barahari ariko ikintu cyanejeje nuko gukora kuri Yesu ntawe tujya kubisaba kugira ngo ngire kuri Yesu mayi na Yesu neza nta muntu mbyaka ntawe naka recommendation ntawe naka icyemezo ntawe nyuraho nta munyedini nyuraho nta muntu mbisaba mfite ubushobozi bwo kwizera nkabana na Yesu nkamukoraho kandi cyago cyangwa kikamvaho uyu mugore yarababaye kuburyo ntabwo arakeneye kujya kubaza Petero ariko kina kundi Yesu muri iryo teraniro rivuze gutyo nta wundi muntu yumvaga abamukanagira bari bahari amubyiga bari bahari ariko ntacyo yabiye mutwaye ntabwo Yesu yabumvaga Yesu yumva umuntu umwizeye niyo mpamvu nkubwira ngo wizere kubera uko wizeye ngo Yesu ngo aramubwira ati yabwiye Petero umuyobozi w'idini yaramubwiye ngo hari hunkozeho kuko menye ko imbaraga imvuyemo urumva n'ukuri kamubwire hari imbaraga Yesu afite iyo umugezeho hari imbaraga Yesu afite iyo umukozeho hari ibintu bikuvaho hari n'ibintu wakira izi imbaraga Yesu yazihaye abantu bose ikibazo twihagararaho ntitwemere ikibazo dufite ariko hari imbaraga reka turimbane indirimbo ya 88 mu ndirimbo zo mu gushimisha twe kwihagararaho natwe muri byari byavuga ngo numva Yesu anyemeza ko mbuze imbaraga ngo njye musenga iteka ntacyo zamuburana mu by'ukuri reka kwihagararaho ubundi ibintu byose uvuga bikuriho n'amazina yabyo nuko byitwa ikibazo ni kimwe gusa byigana renga urusaku renga kamo zamura kwizera ukore kuri Yesu hari ibintu biza kukubaho icyambere Yesu arabimenye icya kabiri imbaraga ziri muri Kristo Yesu ziraza zice mu bandi zikugereho icya gatatu y'umukozeho icyago cyawe ukirakira rwose uwo mugore ngo yumve yibajije Yesu ari muntu ki n'ubu Yesu ntabwo twiye tumugeraho rwose ntabwo numva tutagize twe exploiter ibintu biri mu mana twashoboye kugira mu madini tugira ahantu tugira amadini atubwira ngo aho twageze ariko mbona hari ikibazo cyatubayeho ntitwigeze tugera kuri Kristo kuko iyo umugezeho washoboye kumugeraho ngo hari ibintu bikuvaho nawe reba ibintu bikuriho byaba ari mu buryo bw'intege nke z'uburyo bwa kamere twavuga ukuntu ubana n'imyaka uvuga ubana n'Imana kamere ntirangire
twambwira ukuntu ubana n'Imana amaganya ntashiri ariko uyu muntu ngo yakoze kuri Yesu ngo arangije ngo yumva icyago kirarangiye muri mbya yavuze rero ngo 88 mu ndirimbo z'umu gushimisha ngo niwe ufite imbaraga zihagije rwose ngo zo gukiza ababembe zigakiza umutima ni imbaraga zikiza umuntu w'inyuma n'umuntu w'imbere urimbyeri yaravuze ngo nasaga n'uwapfuye nasaga n'uwapfuye yasaga n'uwapfuye ariko Yesu araza mukoraho arangije aramuzura none Yesu niwe unkomeza arema ngo imbere y'andebe nzahagararayo mfite iminyago mva kubwire rero iyo tugeze kuri Yesu icyamera dukoraho n'ibyaha abantu bose bageze kuri Yesu ikintu cya mbere Yesu bakuraho n'ibyaha niba ugifite ibyaha ukawumva ibyaha byarakurembeje oya ugeze kuri Yesu ibyaha byawe uyobe rwazo bigiye Yesu aguha imbaraga zo kunesha icyaha niwe ufite imbaraga zo gukiza ibibembe ibibembe n'ibyaha no gukiza umutima no gukiza ibikomere n'agahinda reka mukanya tuze tugusengera dusoze Zakayo yari umuntu ukomeye yasize icyubahiro cye maze yurira igiti cy'umuvumu warebe mu maso he Zakayo yari umuntu ukomeye yasize icyubahiro cye maze yurira igiti cy'umuvumu warebe mu maso he uwo munsi agakiza katashye mu rugo iwe Yahunde na Yesu yizeye Zakayo yarakize nawe ngwinura mu rukubo ukore kuri Yesu nakaba abantu benshi bajya batugira ngo bahuye n'Imana ngo agize ibihe byiza umva rero nkubwire iyo uhuye n'ibihe byiza ugahura n'Imana kiza bikumenyesha ni ikintu kimwe nuko ubibona aho ibyaha kubona Imana irera utabikuye kwande tujye kwa Zakayo 19 muri Luka Zakayo yari afite ibyaha bizwi wowe ndufite ibyo wahishe Zakayo yari afite ibyaha bizwi n'ibitazwi kwiba abaturage kubambura ruswa bari baramuciye mu rusengero kubera ibyaha ariko ngo umunsi umwe aravuga ngo ntabwo nzabaho ngo ndi umuntu w'umugabo ntarebye Yesu njye nibaza wambabariye ukagirira ishyaka yavuze ngo ntabwo nzabaho ntabonye Yesu nta mapare yabagaho nta kamera nta mafoto ngo maze Zakayo aravuga ngo nzajya kureba Yesu kugira ngo urebe Yesu mugereho bigusaba ikiguzi ikiguzi bisaba si ikindi ni uguca bugufi Zakayo yaciye bugufi aravuga ngo ndi umukire ndi umukoresha w'ikoro ndazwi ariko Yesu ntabwo yasanga mu rugo reka njye kumushaka umugabo arazinduka mu gitondo kare kare aragenda ajya gushaka nde ajya gushaka Yesu ngo ajya mu giti yurira igiti mwibuke ko ari umuyobozi kandi uzwi intego ye ya Zakayo ni ukureba Yesu ngo Yesu ageze munsi y'igiti aho Zakayo yari yihishe cyangwa yari yipfunze mu bababi y'igiti Yesu aravuga ngo umuntu ushaka arambona nta hantu higiye ntagiye kwa Zakayo wanyemereye ukagira kwizera Yesu akagitakumureho muri byavuze ngo ukugenderera abandi nange ntumpiteho ntumpiteho umukiza umva ko nganya ubugenderera abandi nange ntumpiteho ntunde ntumpiteho umukiza wanjye Zakayo Yesu amubwira ati ibyo kundeba ntago bihagije ndarara mu rugo burya twakiri Kristo ntabwo tumuvuga ku munwa ngo tumurebeshe amaso dushime bwa buhanuzi bari ibintu Imana ikoze arajya mu mutima Yesu abahagaze ku rujya akomaga ku mutima wawe y'umwemereye ajya mu mutima ajya kwa Zakayo Zakayo mwibuke ko yibye nta dini agira yaraguye ni umujura ariko ngo Yesu yinjiye kwa Zakayo ubwo nyine yageze kuri Yesu iyo Yesu ageze iwawe ikintu cya mbere ukoraho ni ibyaha ngo yaravuze ngo rero uwo nambuye wese ndamwishyura kane kandi n'abakene ndabibuka kandi ubaza Zakayo ndamwishyuye kwatura ndamwishyuye kwihana nihe yabyigiye yabisomye hehe yabisomye hehe bibiliya iyo Yesu yinjiye mu buzima bwawe ikintu cya mbere wumva wanga icyaha uva nkubwire rero ndashaka gusengera muri uyu mwanya wageze kuri Yesu uzumva abantu batubwira ati nageze kuri Yesu ampa ibi n'ibi koko nibyo ariko ntabwo Yesu yazanywe no kuduha ibintu bishira yaje kuduha ubugingo budashira kuko ubugingo nicyo kintu cyatumye Yesu aza ntabwo Yesu yari gupfira ibintu bitoya ibintu abanyabyaha batunga apagani bagira amabanda agira ngo Yesu aze nawe ajye mu marushanwa yo kujya duha ibintu isi igira Yesu yaje kuduha ibintu isi itagira birimo amahoro nyemerera uyu mwanya ngusengere ubugingo bwawe bw'agaciro mu maso y'Imana uhere ku cyaha ubwire Yesu uti mwami nje imbere yawe nashaka kunkiza icyaha kikwizingiraho nyemerera wizere mu mwanya ngusengere icyaha kikwizingiraho gishire n'umukemera gushiraho n'ibindi bikurya ibindi bintu bindi ibyo abantu batashoboye gukora uriya mugore twasomye inkuru ze yari ngo bari baramubazeho ibintu byose ndabizi ko nawe ntacyo utagerageje gukora ntawe utagiye ntacyo utatanze ariko nyemerera bikubere ko wizeye
izere nyemerera wizere ngusengere ndagusengera kandi ndungusengera ukizera uzamure kwizera kwawe ubwire Yesu ngo umwami nange ndashaka ko numva ikintu kimvuyeho niba ari agahindugira niba ari ibiki bikubaho ibintu bituma utari uko ushaka bigutera isoni n'ikimwaro nyemerera ngusengere numva mbatwa no gusengera nyemerera ibintu abantu bakuziho ari ibintu abantu babakuziho bikumazeho igihe kirekire ariko uyu mugore yavuze ngo uko biri kose biramaze ndajya kuri Yesu ngo akoze kuri Yesu hari imbaraga zabyo zo gukiza ngo maze kwizera kwe gutuma Yesu avuga ngo hari umuntu ukozeho ngo mbibwiwe n'imbaraga zivuyemo Yesu abwirwa n'uko umukozeho n'imbaraga zimuvuyemo zikuzaho izo mbaraga ntabwo zaje ku materaniro zaje kuri uwo muntu reka ngo usengere imbaraga za Kristo zikuzeho zigukize icyago cyawe Mwami Yesu nyemerera ngushimire ko waje mu isi kugira ngo turuhure muri discours program watangaje waravuze umwuka w'Imana ari muri wowe ngo yagusigiye kugira ngo ubwirize abakene ubutumwa bwiza yakusigiye ngo utumenyeshe umwaka ubohoye ibisenzegeri uvanye abantu muri gereza uje gukiza abafite imvune mu mutima uyu mwanya ashingiye ku twari bwawe Imana nyemerera nsengere mwene data uyu mushiki wanjye uvuze ijambo ryawe araremerewe afite nawe icyago kimuzengurutse kimamazeho iminsi ariko ijambo ry'Imana yumvise n'ubutumwa bwiza n'imbaraga zirimo n'umwuka wera nibikore ku bugingo bwe Kristo atigeze abona mu bantu amukoreho kwizera kandi ubuhamya azatanga kubwo ijambo ryawe buzabukomeye kuko uyu mugore yaravuze ngo avuga byose umugore amaze gukira icyago cye ngo yavuze ibintu byose bimubayeho ndagushima ko uyu mwanya ijambo ryawe rigira imbaraga kuri we kandi umukijije mu izina gasugira neza amen Uyu munsi nawe witegereza kwa mazihinduriza Rambura amaso yawe urebe umugabo uguhagaze iruhande Ubwire byose uti burya nanjye nshaka gukira Erega burya yakwemeye kera ubyize wakira Ibikuziga urebe mu maso urebe kudakira wigira gushidikanya ubwire uti Yesu nashaka gukira erega ni wowe aje ashaka n'umwizera urakira nawe ngwino urambura ukuboko ukore kuri Yesu nakabuze urakira itarura ibikuziga urebe mu maso urebe kudakira Ushidikanya ubwire uti Yesu ndashaka gukira Erega ni wowe aje ashaka